Oliva, Oliva. I saw the wound man come on a bridge of a bridge. The Marisa sang and didn't quarrel. No one for a kid, no, no, no. Mana kwigira nabi kuva mu gitondo to kandi kandi umwana w'imuhaye muze igicucu n'umura kuva saa itakira n'usarwaye inkorora inkorora sa n'iki ne kivu ivurwa n'igicucu n'umura vumba inzi kari ibyo bintu by'ibinyarwanda bivura inkorora kandi umwana wange ntagarwaye inkorora akaye muriro oya ntabwo arwaye umuriro arwaye kwiyenza ntabwo arwaye kurira arwaye iki arwaye arwaye manje n'ese byo byo n'ubwese ntabwo mpese Manje uramuha ubuki. Mfite amogisi. Umwe ni ubuki. Bamuhaye kwa muganga. Dore n'indi miti bamuhaye. Ngaho. Nkabigenda. Y'amaraso biri seri yari. Bebe nyine basanze afite amaraso make. Umwana ungana gutya se? Uyi kubera cyagiye bamubyara harya pasi nabikubwiye. Bakase agakondo bagakata nabi kuko byari huti huti. No, arava cyane amaraso rero arayatakaza rero kugeza n'ubu nyine biracyari ikibazo to nago amaraso yarajya ku murongo akubavuze yibonageze yibonagira inyamaro ngo nagira na no se sa birya pa arabirya ahubwo nano ikintu bambwiye mbwiye ngo ave ku mata mata yana umuha menshi nyine yakunda kunywa n'inzongiye kumuha amata ngo nayo aramukamura Mata nayo ntago ari meza cyane. Nange ngi amata nange nayo ari. Hoya amata nyine ngo burangara kamura nyine tu akurura amaraso ya. Iyo yanwa cyane. Eh, okay. Za abana b'iyi mise bamaje kubyara barakura. Eh, twakuze twabaye mama mu bugu byara. Nimpamvu abantu banwa amata batajya bagira. Batajya bagira ute? Batajya babyibuha cyane. Ako baba sa neza kwa. Hoya amata ku bantu bakuru de cyapa ko wazaga cyatati. Yahita yava. Hoya kwa muganga ambwiye ngo umuha amata y'inka kuko navuganye na muganga. Umwana wawe ko namarasa afite. Ndamusobanurira impamvu kuko hano nagiye kumuvuza naga ariho nabyare. Ndamubwira impamvu y'ukuntu byagenza bya bamubyara ngiye. Mubyara ukuntu byagenze kugira ngo nyine atakaze amaraso. Muganga atambwira atari ku uyu mwana ukunda kumuha amata Tabwa arayakunda uyamuvaneho rero kubera ko aramukamura nyine to bizagira bikire na imyaka 2 n'amezi 6 nibwo nzonjya kumuha amata nzonjya kumuha amata aha hanyuma rero Oliver w'Imana rero uyu muntu ubona wicaye aho ngaho uyu bamwita nakara kwibwira neza ntanyibwira ndabona arakwibwira neza niwe muntu bagushakaga kugira ngo tunacunguze ubwo umwete umwana ataza kurira ndabona bimeze bityo nanjye ngo harimo arabyina hanyuma rero nano mwanya rero n'uwawe ganira n'umukobwa wawe wayo ngo okay ori karam ngera ndakuze kuko narakubonye ku kiganiro ndi kushaka kwirebera amafilime nyina hana ageze birangira nguye ku ifoto yutwa Samantha Samantha tuziranye kera gye kinene imyaka 20 n'imyaka 20 muri 2020 icyo gihe twa tuziranye rero dukina filime kuri channel yitwa bimenyekane nyuma rero tuza gutandukana twakinanye igihe kitari kirekire amakuru ye nago naje gukomeza kuyamenya sinzi ukuntu rero narebyeho mbona ikiganiro cye gishyashya kuko nayo mumenyera mbona akore ibiganiro ariko tutongera guhura aho rero naje kubonera ikiganiro kiwe mba ndebyeho nsanga Samata ari kugira umwana inama w'umukobwa umwana w'umukobwa afite ikibazo cyo kuba yarasize umugabo kubera ababyeyi be bamugaba urarakenye wimusanga yerera ibintu nk'ibyo umwana w'umukobwa araratu umugabo arigendera nyuma ndebye sinzi ukuntu nazamuye gatomba mbonye iyo cane ikomeje kugira abana kugira uwo mwana w'umukobwa inama ndebye nanone nsanga uwitwa Oliver yasaza atabagabo ndavuga nti ye uyu we aje ate uyu mukobwa ku inama yarari kugirwa ari inama nziza kandi iyo gusubirana n'umugabo uri yakubwiye se kabishaka kandi uri nge rwose pe mwarahuye arakubwira ngo kandi nshaka guhura nawe ahubwo ngenda bishaka ndashaka gusubira ku mugabo
uyu wa mwana w'umukobwa nyende kumugira inama ngo asubire kumugabo aso uzi se yaravuye yo kubereke impamvu se si yayivuze si ukubera ababyeyi ngo nuko akenye none urikumva yasubiraye yego nase uri wa mwana wabona ko akwiriye kuba mu bakene none se ari ahantu hari urukundo hatari amafaranga ntaga ariko turakizungereza tujye kugenda mu bukora bw'ijana ngo ubunyobwa ngo ibiki n'amavuta y'ijana akayagura nze bande ukuntu meze bibari danje bira bintu narabivuze sibyo umwana abyayeho neza mu babyeyi sibyo ababyeyi barifite abayeho neza nta kibazo afite agiye guhasoringa kuri uriya mutipe w'inuza imana irambabarire ntago namuvuga nabi sibyo agiye yo kugira gute mwaretse undi mwana na uyu na ubwo uyaje kumbwira ngo nje kukubwira ngo reka umwana w'umukobwa ahubwo ngiye ukintu kinzanye umva ikintu kinzanye ngo nimureke ngiye mugize ngo ribanza umva ikintu kinzanye na ngiye naje gutekereza kabiri nsanga ushaka ufite ihungabana ry'abagabo rya hatari ahubwo utanagira ho ariko ubwo naba ndifite nani ihungabana mfite hatajya nanone mbitekerejeho nge na ihungabana mfite ry'abagabo sibyo ahubwo nuko mbanga kandi ikintu mbangira kiragaragara pe buri umwe wese unzi mfite impamvu zirenga icumi zatuma aranga abahungu sibyo rero ntabwo ngiye nabona umwana w'umukobwa wibereyeho ubuzima bwiza budafite ikintu butwaye ese ngenzi ko kuri iyi si ya nyagasani sibyo umaze kubyara rimwe cyangwa kabiri imana yaraguhaye abo bana ikaguha ubushobozi bwo kuba warera abo bana urugero sibyo ngiye mba numva nta mpamvu ivuga ngo ugiye gushaka umugabo ugiye gushaka umugabo w'iki wo kumaze iki se wo kumaze iki se ntabwo uba ukwiriye gushaka umugabo ngo wicare nawe uvuge ngo mfite umugabo ndi umugore w'umugabo ujye guhondagurwa urugero ujye gukena ujye byose bikakubaho ariko ukemera ukicara mu rugo nawe ukitwa umugore w'umugabo uzi umuntu umukobwa uri hanze ukuntu yitwa urabizi wowe reka nkubwire nshuti yanjye umukobwa uri hanze uri geto yitwa indaya reka nkubwire sibyo njyewe nyennye njye nyine urakennye uri hasi cyane sibyo wenda ubonye umugabo ufite amafaranga aho ho rwose najyana nkamushaka rwose wa mugabo ahubwo niba ufite amafaranga rwose uzi unyishakire agushatse uretse njye guhindura ubuzima agushatse afite amafaranga nta rukundo mujye mwumva reka mbabwire sibyo mujye mureka nanone mureke kwivugishwa ngo inkundo ngo ibiki kuri iki gihe ni imibereho sibyo ubayeho ubuzima bwiza nta kibazo na kimwe ufite ugiye kujya hasi noneho ugiye ahantu iwanyu batagushyigikiye namba uri kumva ahantu utazabura n'umunyu ngo uhamagare mama ngo mu igihumbi ahubwo azagira ngo yanze arikwice kugira ngo uzagaruke sibyo uzagaruke mu rugo nawe ngiye kurwana n'iki mbabara umbwira ikintu nawe ngiye kurwana nacyo ahubwo niba uri muri bwa buzima bubi wumva ari bubi ukabona wa muhungu urugero ugiye kuguhindurira amateka sibyo noneho nawe niba ari iwanyu ukahateza imbere niba ari umwana wawe ukazajya kwiga ahantu heza niba ari iki nawe ukiteza imbere muri rusange aho ho rwose wa mugabo we niba uhari ndahari naribi ahako kumbwira ngo ndagenda ahako suri seriye nusi ngendi kukubeshya mani bimarira iki ngendi kukubeshya bimarira iki ariko wari uzi neza ubuzima tuba twaraciyemo pa ni bwinshi n'ubu ndacyabunyuramo noneho nanjye ngo ngiye gushaka umugabo sibyo byatewe ngo n'abahungu bidaterwa n'abahungu ubu ngubu yabona ese wari nicuza kuba nawe witaza kwemera kubyarana n'uwo muhungu cyangwa witaza kwemera kumuha icyo yagusaba wowe icyo ngufu yamfashe rwose reka nakubwiza ukuri ariko wenda sinavuga ngo sindogreta sibyo ariko nanone sinanicuza kuko imana yamaye umwana kandi umwana nzi ko ari umugisha sibyo umugisha ukomeye cyane ari wenda ubu buzima nanarimo wenda ejo cyangwa ejo bundi buzahinduka sibyo cyangwa uyu mwana ni nawe iyo mpamvu izatuma buhinduka sibyo ngiye nari ikibazo pe kuba narabyaye sibyo ariko urugero uzarebe nka murumuna wanjye cyangwa urebe undi turirukana imihanda biba ari ibibazo ariko mu kanya gatahita akubitamo agapantaro urugero arakasigiye kuri n'iki n'iki byose byose sibyo ukareba reka mubwire pa biba bibabaje agasigara ariko uzi umwana noneho reka njye nishyira mu buzima bwiza sibyo oya reba ubuzima ndimo sibyo ngiye gushaka umuhungu
tubamane tugira ngo hatagirana hatagira abantu baguma kuducisha mijisho nose tuzakomeza basire babanye na bya bitanu gurama ko gapira basunapfe no kugaragara sibyo abantu bataguma bakubona yo ute nivyo mvuga sibyo nose pare kankubwire buri munsi urugero banyirukanye munzu sibyo ngiye gushaka wa mugabo none tutazabona na yanzu bazatwirukanamo No, niyo nayo tuzabona. Sibyo? Nabyo ni ibibazo. Uwo mugabo ndamushakira iki? Reka ngumenye nyine nje muri bya bibazo ndi nje nyine. Wandi imana zatera iteka buhinduke. Sibyo? Ako ndekera no kugira kwirushya bya nyabyo. Sibyo? Nundi buzima busanzwe umuntu abarindushye agenda bindushye. None umwana yimereye neza. Yibereye mu bisubiza meze neza umwana ari kumurera na kibazo na kimwe inzobe ni inzobe umubiri wose ntangize uvuge ngagiye gushaka abagabo ngasubira ore ni cyo ngicyo rona nize kujya ngureka uretse gato umva banza nange ntega amatwa ariko none se sari kwa nyina ariko ejo niyongera akagira gutya agatwara indimi ariko mama wa mamagaye ukandera sibyo Umwana wanjye ukamurera buri kimwe cyose nuko wenda ni wacu nta bushobozi bwa danje buhari kuko iyo aba buhari rwose umuntu aba yarirutse yaragiyeyo ariko ngiye mu rugo hari ubushobozi sibyo ngiye mama akambwira nago naba ndi kwirukanka Kigali niruka mu biki nagiye mu rugo mwicara cyambere umwana wanjye yajya ku ishuri nanjye bwanjye nabaho ubu wazongera no kumva nivugishwa nkaye ngo baneye amakazi kawe wazarogreta one day ukaza ukanshaka ariko na ruhare runini ngiye mbigizemo sibyo kuko mbayeho neza ariko ubusura n'ubugambo mba nivugisha iki n'iki ubuzima rimwe arigiye bushobora kwanga neza ugasanga ngiye gukomanga kubera bwa buzima sibyo kuko byemera ubwo buzima bw'iwanyu ukabujyamo ndagenda komanze kicya umva ati umwana minervale n'urugero nayo buze niyo na kubera nyine ariko hari ngewe umva ikintu ngende gushaka kurura mukobwa sibyo ntago umugabo uyu ye umwe yaguhemukiye ntago wakabira guhemukira uwa gatatu ntago guhemukira bishatse kuvuga iki niba hari uwahemutse ariko ntago ariko bose bahemuka nagabagabo bose ari babiri nyabyo nagabagabo bose ari babiri akora kankubwira sibyo kandi kindi umva shari nagabagabo bose ariko ari abakene mbabarira kandi none se nk'ubu rugero uzi ko umugabo ashaka kunkubita rimwe kabiri kandi ngakomeza nkarwicaramo urwara niki nose umwana w'ubwa gatatu ko yakwita mbe yishisha yari kura ibyo ni byo mvuga ibyo ngibyo ni byo mvuga umugabo arankubise nkanze he ku mwana fasha umugabo arankubise sankubise ubwa kabiri ngarankubise ubwa gatatu nanone nega nkubite vugisha ukuri akagukubita nyine nega nkubite yego wananyishe nago yakwica yakwica suri hehe nawe uyubonye bikabije ako icara rwose tuganire nako gukwita inshuro ya kabiri umwikorera inshuro ya gatatu wallahi none nakuvusha namaraso ahubwo se aranakurangiza rwose yego ariko yego hari n'abantu benshi twigeze kumva ngo bicana bagira bati ariko nanone nawe ntago watuma bigera kuri urwo rwego mamwe arabyaranye rimwe se kabiri ikindi ubutegereje muri urwo rugo iyo ubonye iyo uri umunyamafuti wowe mugore iyo ubaye umunyamakosa bigenda gute ubaye umunyamafuti abagore natwe turananirana ya nicyo rero nakubwiraga uri umunyamafuti nyine ubwo wishimiye gukubitwa kubitwa yego nawe kwitwara neza byarakunaniye ako noneho mu gihe se nta kibazo cyawe na kimwe ngo umugabo arashara gukubise urugero yaje yasinze babagabura bazi babaho arashara gukubise bwa kabiri aragufite aho ntabwo wakwihangana nawe uruvamo ukagenda ahubwo icyo ashaka kuvuga ni iki ko ugiye gushaka umugabo ukajya gukora ayo mafuti ugiye kugira gute wakwicaye dore rero ngaba ngongwa yo niba ndi umunyamafuti uri umunyamafuti ugiye gushaka aho ndi umunyamafuti wabyihoreye rero icyo navuga cyuri mukobwa rero ni iki wimugumura ngo nareke gusanga umugabo sumaya ntabwo ari kunyumva ko nambabarire rwose mana yiturize yicarire mu rugo iyo ntabwo ari inama njye namugira uri ni ukuri wimugira iyo nama ndayimugiriye ntabwo umugabo umwe yabaye mu bintu ndaba mubi kandi ikindi niba umugabo wamukunda amusange abagabo barabeshya nicyo kintu cya mbere sibyo umugabo akwizeza ibitangaza atazigera akora na rimwe sibyo umugabo arakubwira ati ejo bizagenda gutya kukwemeza uwo munsi ukanamutegereza ukamubura uri kumva wa munsi yaguhaye
akaba none azamara icyumweru tanamubonye kandi yakwijeje ubitangaza by'umunsi we. None reka mbwire umugabo. Gusa ore, umva ikintu ngiye nakwisabira. Niba wenda byarakubayeho gutyo. Ntabwo ariko soma yabizamubaho. Sibyo? Ikindi cyakabije. Aya soma niba yumva we, umva uko turi hano, ntabwo twebwe dufite amahitamo ya soma ya. Sibyo? Ikintu ngiye nshaka kukubwira ni iki? No kukugiraho inama. Wowe icara utuze. Uwaguteye inda ndashaka kugutwara. Uzabona abandi. Nyine banze untega amatwi ngiye. Ore ngiye ntega amatwi sibyo? Yego. Ahubwo nawe nibatuza bicare. Iki ngiye nifuza kuri wowe cyangwa kuri Sumaya. Nk'ubu wa mama hirwe nka ya Sumaya ifiti. Yo kuya kuri ari icara ari turije ameze neza. Mani wabuze imani bibaza umuntu abafite. Ni byinshi. None uzi kujya ngiye kubaka? Urugero nka gutya rware mujyane kwa muganga. Ubuzi buri ahantu mba nirutse kuno hangana. No kugira ngo avurwe ndabiza bari ikibazo. Sibyo? Ndabyumva cyane. Ari umwana ararwara mama isa ajyana kwa muganga arahetse ararira yako kanya imbuto zirangaho buri kimwe cyose ndiciye ndatungwa nsanza abagabo. Cyara umva cyonzi cyo. Icyonzi cyo baraguhabuye cyane pe. Umva oya. Umva baraguhabuye. Ariko none niwe mubwira uko. Ariko ukuri kuzima. Nge umva ukuri kuzima. Ase pa ukuri yambira n'ukuri. Ase wabanje kwanyuma. Ese nta mwaka n'umuramara mu rugo. Se wowe wahoze ubyivugira. Sinakumvisha ubivuga. Ninzana umare. Yamara umare. Na mwaka n'umwe nta myaka 2 nta n'itatu nta n'igice cyayo uramara. Sibyo? Rero wowe ntaguzi ntambara ziba mu ngo ubyumva gutya mu mbatwa. Nana kimwe kirakubaho. Rero ahubwo wowe bwira Suma yumubwira ati Suma fata amahitamo yawe. Nuhitamo gusanga umugabo it's okay. Nuhitamo kuguma iwanyu it's okay. Ariko ikiza. Ikiza numva njyewe cyakanzura byo. Nuko Suma yawe ubwiwe. Mugari afite igisubizo mu biganza. Ariko ikizasanga umugabo. Uzi kwitwa umukobwa byare mu rugo. Umwaka umwe 2, 3, 5. Kwitwa we. Ufiye merije kingana n'icyo. Nagubizi we biravuna. Uzasubira inyuma urebe na comment na or TV baradututse batugira gute ibintu byose sibyo? Yego. Ariko ibyo byose. Iyo nta kintu ufite cyo kubikoraho, nacyo nyine ubu ufite cyo kubikoraho. Uzima ibyo byose byivugisha. Nacyo kandi reka ngubwire abantu batwibwe bavuga ati ntaga ritwe tuba twashatse kuba muri ubu. Ori impamvu uri kuvuga gutyo. Nuko bayeho neza urameze neza urasa neza umwana wawe neza. Ako nago tuba twaragiye ngo nerinda. Sibyo? Haba harabanje urukundo. Ruba rwarabanje rwikirwa kubese. Koko ari umuntu w'ukuri ari byo mubwira ngo ngo nabagome ari umuntu koko mwakundanaga byanya byo nago yagutera inda ngaguterera. Ngo wirukanga imisozi sibyo? Ibyo mubwira na oya rwose reka mubwire Suma wakwitwa. Uratsimbara Yesuma agumi wabo. Ukirerera umwana. Ntabwo ibyo ngiye nabyo. Igihe cyane kizaba n'umuntu. Ntabwo nagushyigikira ngiye. Ebana wa danje. Nare sorry wowe uri gushyigikira iwabo na nibakomeze batsimbarare Suma yareka gusanga umugabo w'umukene wowe ushaka ko Suma yasanga umukire nta kintu rega wambwira ese ubwo bukire bwo ntago nyuma bwashira kandi Suma yagakomeza kuba ku rugo nta kibazo n'abanje ubwo bukire yes ubungana gutya nashatse ngana ndi muto bifatika nimbe nawe uzi neza ko nashatse umugabo wanje nta n'agasafura nta n'iki tugiye kuba muri chambre eh none wetaje mwarujuje wetaje mwarujuje etaje se gusa aha ubwo byagenze gute hagati na hagati ubuzima bwaje kugenda na nitudasanga hari ahantu bahondaguranya nk'inshuro ejana cyangwa kahukana nka gatatu akaba yarahagarutse Data menya sha nayo ndabantu ngiye nago nigeze nakukana gukumfuza uko nakubiza sibyo ariko narihanganye kubera ko n'umugore izi cyo nshaka ibyo narariva nkihanganira gukubitwa ngende umugore izi cyo nshaka nicaye mu rugo rwanje ndavuga ngo uko byasa kose umugabo wanje ndamukunda na warankunda urumva nabo oya icyo giye twabiganiyeho birarangiye umugabo arabo yakomeza karankubita Ako kantu uri kukumva iyo toshye aramondagura ariko umugabo wanjye turakundana. Iyo bibaye rimwe kabiri mubiganiraho mugafata umwanzuro ko mwese mwaba mwarahuye mukuze. Umugabo mufata umwanzuro niba yiyemeje kuzajya ahora gukubita cyangwa se niba atazongera kugukubita ugahitamo. Ugacaho cyangwa agacaho navuze ngo cyangwa ugataha aho kugira ngo uzazima ntabwo uzuba bwawe ukicara mu rugo ariko ugakubitwa oya icyo kinago uri kucyo ukareka nago wicara gukomeza ukubitwe iyo umugabo ubona ntago nta kwihangana afite ashaka kuzajya ahora gukubita uramusi ukagenda nago kamara nago ari umugabo uko niko kuri kandi uko niko kamara si umugabo si umugabo sumaya mureke kamara si umugabo
azabaho nawe kandi simanje uko njya kubaka atagendeye ku mafaranga nubakire wowe urwo rugurimo gukomeza nawe ko kugendera ku mafaranga ahari bumurara bayubatse nugira iki wowe gute se kandi ari wawe wowe ukomeza ubaka urwawe ubundi urwa sima yarureke mara yanje suba pa uzamumpere nimero azahamagara azaguhamagara rwose pe rwose mujyana azaguhamagara mukiri inama akurakara ubufite umugabo yakugize arabaje umuntu sha umugabo yakugize ate ko twarababaye tubatwara ate mwabagabo ahantu muri kura 5 uko byasa kose rwose umugabo ntaguri yari mu bibonuri yabe mubi oya abagabo bose ntagare kare nkuko bajya vanga umukobwa umwe gatukisha bose ntago ni nkuko abagabo bose atari babi kandi nuko bavuga ngabakobwa bakobwa n'ukorera abagabo pe abagabo rwose nakiza cyane munamba barire ndabizi noneho baranuka baranyica cyakora bakumanika ahubwo narivi bakumanika kunyumvugisha kuko warukwiriye kumva ukubaha umugabo panje nago namuroha agiye he ese gute umva ko kuri kigiye na president wacu aratubwira ngo twiteze imbere sibyo ni gute wowe uva mu buzima bwiza ukajya mu bubi akuzi ko bahuza amaboko kandi bakaboneza uzamure none wowe ubu bwa danje bube ubube ko baramutse bahuye bagahuza amaboko byagenda neza ubwo se urumva ari ubwa mbere baba bahuye aya maboko se nago babarayahuye ubusi yabigeze kure yahisemo gutaha se kubera bimeze gute cyamujye muri hore ngewe kuri kuzima oriva nuyu rero arakwiyeretse uranyiyeretse ntago nca ku ruhande wa nanubwo none ikintu kinambabaje ntunumva ngo wumve ibyo umuntu akubwiye kareka nge namwe wanyumvisha ikintu nashaka kumva kareka nese uri bwo uzashaka umugabo uki wo kumaza iki kandi bamuhemukiye nese uri ntago uzajya ushaka uburyo wakiyeranjamo ngo ni iki numvishe ubwo warahaze byarangiye nyamara numbira icyo numvishe ni igiki nese ubwo wumvishe icyo ahubwo cyane aracyumvishe ntacyo cyane aracyumvishe nawe uri umugabo araryoha okay ngani mukomeze mu ryoherwa wanyihera amafaranga byarwose umwana wawe ndishakira amafaranga wanyihera amafaranga pe mubwije kuri nshaka amafaranga mbere ya byose nshaka amafaranga pa nabo njye habagabo nshaka amafaranga kandi kuba yo kubaho mana none se ushatse umugabo ntago nyine mwahuza mukabaho nyine n'umugabo w'umukire ase ubwo ngubwo mu bese bimare mubanye mu mwaka umwe ubwo bukire bugahita buyoyoka bukarangira ori uzamusiga ugende wari wava wari wakwirukana wo mu nzu ukabona gutaha iwanyu ukabona birutwa oya ori icyo kibazo nkubashije urugero ndi kukubwira sibyo ese ndagenda nica ko umugabo w'umukire ku rujyo na mama kuko mama sanyanze ndabizi nanagiyo yanyakira sibyo ariko usingiye kumuteza ibibazo nawe ibyo afite ntago biba byoroshye sibyo nanya nimba nawe umugabo uzajya nakampindurira amateka ni wacu nkahahindura ayo mateka ku buryo noneho umunsi nzajyayo niyo byakwanga nzajyayo nkataha noneho mu rugo ari mu rugo hameze neza nta kibazo na kimwe uwo mugabo nzamushaka ariko niba ari umugabo wo kunsubiza inyuma nk'uko ngo ukumeze noneho ngo njye hasi harenze ntabwo uwo mugabo mushaka pe rwose mwaba nimushaka umugabo ngo nkunda amafaranga ariko ntabwo umugabo ndashaka ko njyewe nawe tuvugana nase ubu nshaka umugabo wenda ejo cyangwa ejo bundi brava azajya kwiga sibyo ahantu hazima mbega nyine tumva n'icyerekezo cy'umwana wanjye none nibaze nicaka umugabo wo kugira ngo noneho na brava igihe cyo kwiga nikigera abandi bana bajye bajya ku ishuri waryamye ari mu nzu wo kubera ngo amikoro make reka reka afazari naguma guhiga gutya izo senkisa nka zibona nka zibika icyo gihumbi nka kibona nka kibika wenda kiga habi ariko akiga mbizi ko ari njyewe noneho njyewe ari umugabo najya muziza ubusa nagira ngo abikora no ku bushake kandi nta kintu afite sibyo afazari rero namureka ibyemezo byawe birarenze ibyemezo byawe birarenze nkanjye wubatse urugo rero ntago nagushyigikira ngo nkubwire ngo wikuba ku rugo oya pe uko ni ko ngaruka udashaka kubaka nuko nahazimaho kubaka kuko umugabo murabana uyu munsi nta mafaranga afite ejo amafaranga akaboneka iyo byanze burundu rero rero narindira amafaranga aboneke kuki mutanyurwa rero afazari bizange ariko basi hari aho bahereye ariko kuvuga ngo nta kintu ufite urinde wo gushaka umugore naburira ufite ngo kuryama ushatse umugore murare he ubwo ni ukuvuga ngo umuntu akomeza ari ufite yo guteka ushatse umugore ni n'uwiki n'uwo kumaza iki n'uwo kumaza iki